neza inshuti bakunzi ba BTN TV, tugeze mu mwanya w'ikiganiro u Rwanda rubereye. Ikiganiro mumenyereye ko mukurikira guhera aya masaha kuva ku munsi wa mbere kugera ku munsi wa gatanu. Ni ikiganiro nk'uko usanzwe ubizi ko ugezwaho gahunda zitandukanye, gahunda by'umwihariko ziba zigaragaza ikintu kibereye abanyarwanda by'ukuri. Narakubwiye ko igihe cyose tuba twicaye hano tuba twaje tuzanye gahunda zitandukanye kandi zibereye abanyarwanda, zibafitiye akamaro. Ni nayo mpamvu rero uyu munsi tugiye kuganira kuri gahunda ijyanye n'ikoranabuhanga, ariko by'umwihariko turebera hamwe ibyaha byo kwambura ikintu cy'undi hakoreshejwe ikoranabuhanga. Ngira ngo murabimenyereye akenshi ko nakunda kuba ndi jyenyine, mba ndi kumwe n'umutumirwa. Uyu munsi tukaba turi kumwe n'umuyobozi ushinzwe kurwanya ibyaha bikorerwa ku ikoranabuhanga mu rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB. Reka tumuhe ikaze nawe mu kiganiro cyacu. Ni karibu Shema, muratangira wenda mwibwira. Murakoze. Kuri BTN. Nkaba nitwa Akilimali Shema, nkaba nturutse muri Rwanda Investigation Bureau, urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha. Nkaba nshinzwe ishami ryo kurwanya ibyaha bikoresheje ikoranabuhanga muri RIB. Ngira ngo murabyiyumviye rero, Shema niwe turi kumwe. Twabyita ko afite ubumenyi bwinshi ku byaha bikorerwa ku ikoranabuhanga. Rero tugiye kurebera hamwe. Ubusanzwe ikoranabuhanga ni ryiza, ridufasha mu bintu byinshi bitandukanye. Yewe atari ikoranabuhanga uyu munsi, ngira ngo ni televiziyo ntabwo mwaba murimo kuyiturebaho aya masaha. Ariko nanone kuba ikoranabuhanga ari ryiza, burya ikintu cyose kigira ibyiza n'ibibi. Bifite rero n'ubwambuzi n'ubushukanyi bukorerwa kuri iri koranabuhanga, ariko nanone bikaba byateza ibibazo bitandukanye. Tugiye kurebera rero hamwe ibyaha bikorerwa ku ikoranabuhanga. Ariko wenda ngira ngo mbere yo gutangira, Shema, umuntu yakwibaza ibyaha bikorerwa ku ikoranabuhanga, ubundi ubu bwambuzi bukorwa bute, bigenda bite? Murakoze cyane. Urakoze nk'ukuntu abanje bivuga. Ikoranabuhanga ni ryiza cyane, yadufashije mu buzima busanzwe, bituzana n'inshuti n'abavandimwe. Ufite communication, ufite WhatsApp, ushobora kuvugana n'umuntu uri muri Amerika, uri mu Bushinwa, hose ku isi. Iradufasha koherezanya amafaranga byoroshye, iradufasha mu buvuzi, kwivuza, iradufasha n'amashusho turimo kubona hano kuri televiziyo. Yego. Iradufasha kudufasha kuba hamwe, isi ikaba nk'umudugudu. Ariko iryo koranabuhanga hari abandi bantu bashaka kurikoresha nabi, mu bwambuzi, mu bushukanyi, mu buterabwoba, mu bintu bibi cyane byose bishoboka. Iyo tuba tuzi imbere ko ari ibyaha twabonaga kera, abantu bagenda kumena za banke, abantu bakagenda ukabona n'umuntu mu muhanda akakubwira ngo hariya Nyabugogo ngo habaye ikibazo, barimo kwambura abantu bafite za 5. Turabizi imitwe yagiye iba myinshi. Muri byinshi bimwe ndabyimuka biva ku bya byaha tuzi tumenyereye, twahoraga n'umuntu mu muhanda akakubeshya cyangwa akagira ikintu, noneho bikaza ku ikoranabuhanga. Niyo mpamvu ubuyobozi bw'igihugu batekereje gushiraho ishami rishinzwe kurwanya ibi byaha, ko tubona ukuntu bigenda bizamuka buri munsi. Ibi byaha kuri ubu ngubu hano mu gihugu cyacu birahari cyane by'ubushukanyi. Niyo mpamvu tubashimira cyane ukuntu muduha umwanya kuganira n'abanyarwanda, tukabasobanurira uko byifashe mu gihugu nuko bagomba kwirinda. Yego. Tubashimiye cyane rwose. Kenshi uyu mwanya muduha kuri televiziyo, tukabona umwanya wo gusobanurira abaturarwanda, tukabasobanurira uko byifashe nuko bagomba kubyirinda. Yego. Muri rusange mbabwiye, twese abantu benshi barabyumva. Ku telefone umuntu araguhamagara ngo watomboye, ngo ufite isambu, ngo bagiye gushiramo umunara, ngo message ndi umukozi w'Irembo, message yanjye yayoboye iwawe. Yego. Byose turajya tubibona, byose imitwe irimo kwidaiza myinshi. Niyo mpamvu tubona umwanya mwiza duhaye twasobanurira abanyarwanda ukuntu bagomba kwirinda. Nimba umuntu agutelefone gutya akakubwira ibintu ntubyemere, ubanze utekerezeho mbere cyangwa ubona mubaze bimeze gute mbere. Murakoze cyane. Urabitubwiye uti yiba umuntu agutelefone utweretse mbese ubwambuzi. Akenshi ibyo utweretse ni kubijyanye na telefone. Ese ni kuri telefone gusa cyangwa hari izindi platform
z'ikoranabuhanga ubu bwambuzi bushobora gukorerwamo, niba zihari ni izihe? Zirahari nani zose ushobora gutekereza z'ikoranabuhanga. Kuri email zirahari, umuntu arakwandikira, twandikira ngewe nawe turimo gukora ubucuruzi, umuntu akaza hagati yacu noneho akoza facture agahindura agashiramo indi nimero ya konti, amafaranga akayoba bakuze yamaze iwawe akajya ku wundi muntu. Yego, niyo mpamvu tukabira cyane tubigisha abantu, nimba abonye email iba umuntu ukora n'umuntu business, ikibere koza amafaranga bakutekereza koza neza ukareba neza iyo email se niye bibaye nango mukora mu telefone ukamuhamagara ukamubaza bimeze gute mukavugana. yego, ko tubibona ku nzira bizamuka. Ijya mbere ni email irahari cyane, ndavuze kuri telefone, ndavuze kuri WhatsApp yo birabona bizamuka. Na Facebook zirahari, batwara Facebook umuntu akakwiyitirira agasaba amafaranga mu mazina yawe kandi atari wowe urimo gusaba abantu amafaranga. Turimo kugenda tubona iyo mitwe irimo kugenda izamuka cyane, nayo irimo iragenda yiyongera. Ibi rero umuntu yakwibaza ati umuntu bigiye kubaho abibwirwa n'iki ko ari ugushukana? Uravuze uti hari igihe bakohereza ubutumwa, ese ubutumwa bwose bw'abantu tutazi tuzabureke kubusubiza? Ubibwirwa n'iki ko ubwo butumwa ari ubw'ubushukanyi? Urakoze cyane. Ikibazo gihari ntabwo ari iyo umuntu utazi, kuko kenshi icyo basigaye bakora yabonye telefone yawe cyangwa akakubeshya akakohereza kwa umukozi w'Irembo, hanyuma akagutwara WhatsApp yawe, maze gutwara WhatsApp yawe azandika mbona ndajya nzi ko ari wowe tuziranye. Yego, urumva ko ntabwo ari undi muntu utazi, ubona umuntu muziranye musanzwe muziranye kwandikira. Ariko mbere gigushishoza nibisanzwe tukangurira gushishoza. aho ntabwo ndimo kwasobanukirwa neza. Uravuze uti ashobora kujya ku mukozi w'Irembo agatwara, atari umukozi w'Irembo kandi sobanureze ko bimeze. Atwara gute WhatsApp? Kuba gutwara WhatsApp mu minsi afata telefone yake installamo WhatsApp, yashiramo WhatsApp agashiramo noneho WhatsApp gusaba nimero ya telefone. Yego, agafata nimero ya victim y'umuntu ashaka kwiba, iyo umuntu ashaka gutwara WhatsApp kumwe akagurugero agafata nimero yawe agashiramo nimero yawe muri WhatsApp. yego, noneho WhatsApp kwisi ikoza message yo kuverify, yo kureba ni wowe cyangwa ntabwo ari wowe. yego, noneho iyo message iza kuya nimero ko ari wowe ufite nimero ya nimero yawe. noneho iza kuri nimero yawe akaguhamagara akakubwira hasa ni umukozi w'Irembo, hari message yanjye iyobe iwawe, ya message y'Irembo iyobe iwawe ushaka kwiduha, kandi bavuga bafite ikinyabupfura cyinshi cyane. wowe tumuha ya kode wowe ukavaho akataba numva ko WhatsApp itibona ko ari we nyirayo. Yego, noneho WhatsApp ikavaho ikamujyaho agatangira kuyikoresha, noneho akajya muri groupe zawe akajya mu bantu bawe takubabwira. noneho nakubwira cyagiye ntazabona ko njyewe inshuti yawe zabona ko ari wowe urimo kunyandikira. Yego, kuko ni imyirondoro yawe n'ifoto yawe kuri profile ndimubona ngabona ko ari wowe. n'abantu banje bose bahita bagira. noneho akakubwira ko ugize ikibazo uri mu kazi mu studio ko amafaranga ukeneye vuba byihutirwa mushaka kohereza amafaranga, nibwo bucukanye turimo kubona. Yego, ibi birego rero muri uyu mwaka mwari mwabishyikirizwa? Turabifite byinshi cyane by'abantu bibarinda kubaho, ariko ntabwo ari byinshi cyane. Twavuga ko byinshi kuva tutangiye dufashe kuva mu kwezi kwa mbere kugeza none mu kwezi kwa karindwi tumaze kugira hafi ku birego 27 byabaye muri uyu mwaka kuva mu kwezi kwa mbere. Urumva ko ari byinshi mu mezi 6 yashize. Ariko n'abantu nabo kenshi ari n'abandi bataza gutekereza ko we kenshi ataba yayitanze, ariko baba baze gushuka bakatwara WhatsApp 27 tuza kugira bijyanye na WhatsApp cyangwa harimo n'izindi. Oya na WhatsApp za email zo ntabwo ari nyinshi, ko abantu benshi bamaze gukanguka zo kuva tutangiye kuva mu mwaka kugeza mu kwezi kwa karindwi. None tumaze kugira ibirego 7 bya email, ariko abo babasha gutwara amafaranga n'abantu 3. Izo ngoro batoshe gutwara amafaranga, abandi bose bakahita bibonya mbere bakahita batumenyesha tukataka kubakurikirana abo bantu. Yego, inshuti bakunzi ba BTN TV, ngira ngo murimo murabyumva, turi mu kiganiro u Rwanda rubereye, aho turimo kuganira cyane. Uyu munsi twahisemo kwibanda cyane ku bushukanyi ndetse n'ubwambuzi hakoreshejwe ikoranabuhanga. Turimo turaganira na Shema ufite mu nshingano ze kurwanya ndetse no gukumira ibyaha bikorewe ku ikoranabuhanga mu rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB. arimo aradusobanurira byimbitse, ariko aravuze ati guhera mu kwezi kwa mbere muri uyu mwaka kugera mu kwezi kwa gatandatu, amezi
kugera uyu munsi mu kwezi kwa karindwi mu mezi 6 gusa ashize ngira ngo kwa karindwi ko ni kuragera kure ibyaha birenga 20 byakorewe abantu ku ikoranabuhanga nibyo bamaze gushikirizwa. Umuntu yakwibaza ati umuntu wakorewe icyo cyaha niki yahita yihutira gukora? Ijambere tubasaba kwegera kwigira urwego rushinzwe umutekano rumwegereye ari police ari RIB akabimamenyesha noneho tukabafasha kumugarura n'abantu kubakurikirana ko musanzwe bari turabafata barafatwa bakakurikirana n'ibyaha baba bakoze. Ese ubundi umuntu abibwirwa n'iki ko yashutswe? Dufate wenda nko ku rugero rw'iyo WhatsApp muhaye ya code James Seva kuri WhatsApp ariko hari ibibazo bya network bijya bibaho nje nkayikoresha ikanga nkavuga ni rezo wenda nkagumamo nishizemo ko ari rezo naho bamaze gutwara umuntu ahita bibwirwa n'iki ko urakoze kuno abimenye abantu bazakubwira hari iyo shoko uri mu kazi telefone ko mo kusaba amafaranga bimeze gute wowe utarimo kwikwasinga WhatsApp utarimo kwigeraho unaza ku telefone kubwira ngo mo kusaba amafaranga bimeze gute ari ngiye ko atazi n'inshuti zawe shobora saba n'inshuti yawe usanzwe mutavugana ibintu by'amafaranga ndakabaza bitegeze gute kutayisaba amafaranga kandi tukorana mu kazi bisanzwe cyangwa ikindi kintu urumva niyo umuntu atabimenye kenshi rwose maze kubona abantu bose batazi ikirego baje batwegereye ntabwo byamara nk'amasaha 3 cyangwa 4 bibaye kuko umuntu cyakora amaze kujya gufata WhatsApp yawe cyangwa email yawe atangira kubwira abantu kubusaba amafaranga none muri abantu ntabwo babura umwe cyangwa babiri bashaka guhamagara kuko ukomeza uvuga kuri telefone yawe ushobora kwandika SMS ariko WhatsApp utafite access none biroroshye abantu bakubwira ukamenya ibyo ari byo abantu bashaka bamaze no kubyumva nyinshi tutara mu biganiro nk'ibi ngibi barabyumva bakamenya ko abonye ikintu nka kiriya atakuguhamagara kugira ngo ndabona ikintu cyasobanutse mu kusaba amafaranga ameze gute. Yes, ngira ngo bakunzi ba BTN TV turacyari mu kiganiro u Rwanda rubereye, ikiganiro murimo kugezwaho nanjye Abdul Taribu, ariko turi kumwe n'umutumirwa Shema nk'uko nagiye mbibabwira waturutse mu rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB. Turimo turaganira ku buryo bw'ubwambuzi ndetse n'ubushukanyi bukorerwa ku ikoranabuhanga. Arimo aradusobanurira byimbitse, ariko yanatubwiye ko hari ibirego bisaga 20 bagejejweho guhera mu kwezi kwa mbere k'uyu mwaka. Twakwibaza wavuze uti turabakurikirana aba bantu tukabafata, hari abo mumaze gufata? Niba bahari se bo bababwira ko babiterwa n'iki? Urakoze, benshi turabafata benshi cyane, bose barakubwira bose ngo bashaka imibereho. Aho ushaka imibereho urimo kwambura, urimo gushuka abantu, ibyo ni cyangwa amategeko bakurikirana n'amategeko y'u Rwanda muri tegeko rya Rwanda nabyo turaza kubigiraho barakurikirana n'ubutabera kubera ubushukanyi. Ni nk'aho ubushukanyi ndababwira kandi twaburaga n'umuntu akagushuka ku muhanda, none kandi nakugushikorana nabo kugira ngo agushuke, nabo barafatwa bagahanwa n'amategeko. Bamaze gufatwa benshi kubera ko kenshi birenga 20 twakiriye. Urabye kureba usanga ari abantu benshi babikora, ntabwo ari umuntu ngari n'igihe ku kese imwe usanga ari nk'abantu 3 cyangwa 4 babikoranye hamwe bafatanyije kuko nayo mitwe bayiga hamwe, babafashe za simukadi nyinshi bakazi kugira ngo biratugora kubafata. Kesha nabakusha nimero zibabaruye kugira ngo tuzabafata, ariko barafatwa benshi, barafatwa. Iyo umuntu yihutiye kwita abageze tugeze ikirego turamukurikirana twabafata. Na muri aba bantu mufata ni bari nabahe bantu? Ni n'urubyiruko, biganjemo urubyiruko, ni bakuru barenze ikigero cy'urubyiruko, n'abana se nabahe bantu? Nakoze abo bantu n'abantu b'urubyiruko benshi usanga nka 90% n'urubyiruko, n'abakiri bato. Ibintu by'ikoranabuhanga abantu bakuze benshi ntibajya babyumva neza, ariko umuntu w'umusore we atabiyumva neza kandi bose bashobora kubaganya akamenya ibintu byinshi umuntu atamenya. Benshi ni urubyiruko babikora,
ariko n'abantu bakuze barimo bari abatelefone abantu bakubeshya bakutekaho imitwe benshi harimo n'abantu bakuru n'abadamu ntabwo bajya ngo n'abagabo gusa harimo n'abadamu babikora ntabwo ari abagabo gusa n'abadamu barabikora bamaze gufata babikora naho babikora. Ababikorerwa rero bo ni ababikorera ni umuntu wese ntabwo ushobora kuvuga ngo hari abantu oya ni umuntu wese baragerageza babashije kubishobora kuri wowe barabikora niba atabishije bajya gushaka abandi rero nakubwiraga umuntu agutelefona akakubwira ibintu wakumva utabyumva ukamukupa cyangwa ukavuga nta bintu numva ngewe. Ese ubundi nimero yanjye aba yayikuye nimero baratomboza ntabwo bagira nimero bafata baratomboza nimero atomboza nimero ariko hari abandi bashyiramo imibare muri telefone yakumva unyuzemo akaguhamagara akubwira ariko hari abandi bari abana babwiye bo bamaze kuba nka nani we ashobora no kwigaho akamenya ko ukora hano kuri televiziyo akamenya ko utuye akamenya urugo akagutegaho umutwe gutyo ko abazisha kuri kubwira ikintu ukabona ko ashaka kukuzi cyangwa n'inshuti zawe tumaze kubibona utweretse ko ibirimo kugaragara kenshi birimo birakorerwa kuri WhatsApp ariko bise bituma nekereza ndibuka ibiheruka kuba ejo bundi kuri convention center ndumva byari byakorewe kuri internet banze byo bikorwa gute byakozwe gute nabonye mwaragize n'uburyo mwatabaye hakiri kare byarangiye bite muri make byagenze gute kugira ngo ugende kuri ku buryo umuntu ashobora gushukana agashuka abantu akagenda akanakodesha ahantu nko muri convention center akaba ariho aje hariya biragoye kuvuga kuko we yakoze iyo nani yakoze iyo platform ye ashiraho amakuru aravuga ko afite inama ko baza kuzamo abaza kubona amafaranga natwe tumenya amakuru turabikurikirana ariko we ku giti cye agusobanurira arakubwira ngo ntabwo ari amafaranga yari kuha abantu ariko usome message kuri meze bigaragara ko ari amafaranga yagomba gutanga ariko arakubwira ngo nakubwira ngo ikintu kitwa bonus yari kuhaga ni hatike zaguha ifite yari yashizeho n'igiciro ifite value yiyo nayo urumva none akavuga abantu kugira ngo yishyuze abantu usanzwe yari ubuntu niko atubwira asobanura ariko akavuga ko yari ubuntu kuza kwinjira akigisha abantu ibintu by'ubucuruzi noneho abonye abantu ko baza benshi niyo bashizeho amafaranga bashizeho igiciro ikiguzi kugira ngo abicara baze kwicara imbere nk'uko tujya muri concert cyangwa ikindi kintu babona abantu bicara abantu babaye benshi kivunje niko asobanura turacyakurikirana n'inzego z'ubutabera ko biri mu butabera uzatubwira ibyo yakora ibyo ijya kuri hagati aho se mu gihe arimo akurikiranwa ba bantu yari yashutse yambuye amafaranga bo barayasubijwe cyangwa se nyine murategereje icyo ubutabera buzagira buzemeza niba buzemeza ko ibintu bye byari mu nzira nyayo akayagumana akabagezaho n'ibyo yashaka oya icyo bimeze twabwira abaturage bose kwegera inzego za RIB ahantu batuye hose mu gihugu kwegera RIB bagatanga ikirego none amafaranga bakazasubiza amafaranga yabo niko twasabye abaturage bose umuntu wese yatotaye amafaranga afite icyemeza ko yayatanze azegera urwego rwa RIB bazatanga ikirego bazamufasha bazabona amafaranga ye uretse biriya twabonye kuri convention twakwita ko byari byakorewe kuri internet kuri computer nta bindi byaha byigeze kubaho byakorewe kuri computer wenda ngo duhe urugero twumve wenda n'abantu bahite bamenya uburyo birahari cyane nakubwiye nka bya bindi bya email tuba twandikirana ngewe nawe tugura ubucuruzi umuntu akagera ati yacu agafata message zawe akaziyobya noneho amafaranga akugira ngo azi wawe akajya ku wundi muntu byose birahari cyane mu bacuruzi birahari cyane turabikurikirana kandi tubasaba buri munsi kubiza birinda nimba ari na business muri gukorana n'umuntu uri hanze ariko ntigume kuri email gusa muvugane nimba ari nk'ubwa unamuhamagara mugire izindi contact atari kuri email gusa ko tumaze kubona amafaranga yagiye abura mu ubwo buryo hari izindi zihari zo kuri social media z'ubushuti umuntu akagusaba kuba inshuti yawe kuri Facebook akigira umugore cyangwa akigira umugabo yamara kugira umugabo nimba yabona umugabo uri umusore
cyangwa umugabo akigira umukobwa akakreatinga Facebook akora Facebook akagira konti kuri Facebook ye y'imitwe agashiraho foto y'umukobwa agashiraho amafoto nkanga akakwandikira kugira mu bishuti umukobwa mwiza kabisa ugaragara ko yakurura yes agusaba ko mu inshuti mwaba inshuti mukaba inshuti mukajya mwandikirana rwose akakugukunda cyane yego noneho umunsi umwe akaza gusaba ngo uza foto uzifotora bambaye gusa umuweza amafoto kwa gukunda kwifotora wamureza amafoto akatabika akatakwandikira gusa afite amafoto bambaye gusa bamama amafaranga cyangwa yashire nyoreze inshuti zawe zose ubwenshi abantu benshi bagira ubwoba bose bafatanyije gashira hose yakubwira ngo kweshira no kuri YouTube yibishira kuri inshuti zawe zose kuzohereza nimba ufite urugo ngiye gushira kwa rubanda none nawe nimba ufite amafaranga utakoze amafaranga maze kubona abantu benshi bazi iwacu bamaze kuriza amafaranga bamaze kuyohereza n'abatarayohereza barimo kuba yasaba utayafite ko kusaba n'amafaranga menshi kenshi ako bari hanze agusaba $500 noneho wamubwira ko utayafite cyangwa ariko kenshi utazi ikirego mbere turafasha kubakurikirana nabo tubakurikira ko bari hanze tukora n'ibindi bihugu tukabakurikirana barimo tumaze gufatwa nabo mu buryo arabo mumaze gufata mu buryo abenshi ntabwo baba bose niba hanze mu Rwanda nabo turabasha kubabona mu Rwanda no kuvuga ngo ibi byaha bishobora no kurenga umupaka umuntu akaba yagushuka ari hanze y'u Rwanda akagutekaho uwo mutwe bigakunda cyane bo mu byaha yavuga nanga bipaka birahari kuko internet iragira umupaka umuntu ashobora kuba ari mu Bushinwa ari muri Korea cyangwa hehe akakwandikira ukagira ngo ari hano Kigali kandi ari hariya byo birenze imipaka ariko ku bufatanye dufite n'ibindi bihugu no mu rwego rwa polisi mpuzamahanga yitwa Interpol turakorana n'abantu bakafatwa niyo mpamvu nakubwira za email bandika kenshi usanga amafaranga nimba warumva kuyohereza tuvuge urugero nka Dubai umuntu akayohereza akayasanga urugero mu Bufaransa cyangwa mu Bubiligi cyangwa mu kindi gihugu icyo ari cyo cyose aho kugira ngo agere aho yaraje ariko icyo gihe aba yarabanje kugusaba email aba oya bakora bariya abona baje kubona email yawe ingi tuye dukora ya forward kenshi yabibona kenshi abantu bakakuguza ikintu ngo amasengesho ngo nimba ubonye isengesho uriyoza abantu abantu 10 ngo uzabona imigisha turayibona cyane biriya none abantu benshi bagenda bafanira za email z'abantu none yabona email yawe hari akabiza akareba kazagiye kungajya muri email zawe akamenya email zawe abantu mwandikirana nimba ibyo amafaranga nakabijyamo yamaze kuyibona urumva ko muba mutaziranye abigenza ati kugira ngo azagere kuri bwa buryo bwo kuguteka umutwe urumva ko amaze kujya muri email yawe kenshi yakora kenshi abantu bafite ikibazo kenshi natwe tujya twigisha kenshi twati kuya password zikomeye ziri strong zirimo mibare zirimo nyuguti zirimo n'amagambo password ubwo urimo kubyumva no umubare w'ibanga wawe ukaba ukomeye kuko bazi kubona abantu benshi bafite imibare y'ibanga yoroshye noneho itariki y'amavuko amazina yawe umujyi utuyemo ibintu byoroshye cyane izina ry'umwana wawe noneho bamaze kubibona ayijya muri email yawe none akareba abo mwandikirana yamara kubona abo mwandikirana noneho wakoreza email tubwiye mwandikiye amafaranga bakunyishura uzaciye kuri konti bafatiye icyo kintu akayivanamo akashiramo konti ye akayisubizamo hagati wowe ukabona konti yindi itari ya yindi naguhaye ngewe uza kwishyuraho amafaranga n'amafaranga yawe bagutse none kenshi nawe uzaza kumena nyuma ko wari utegereza uzandika ko kutanyishura bimeze gute none mpuna kwishyuye ugasanga amafaranga yaragiye kera kujya kunyohereza iyi si yo konti wamaye ugasanga yacamo ikibazo okay ngira ngo iki cyaha iyo umaze kugihamywa n'ubutabera urukiko rwamaze kubyemeza ko icyaha kiguhama gihanishwa iki umuntu cyahamya hanishwa iki biratandukanye ibyaha byose bifite ukuntu bitandukanye nimba yagutetseho umutwe ari imitwe gusa kuri telefone umuntu afungwa hagati y'imyaka 3 n'imyaka 5 n'ihazabu ya miliyoni imwe hagati ya miliyoni 1 na miliyoni 5 kuri telefone yagutetseho umutwe yagutetseho telefone akagutwara ibintu byawe ubwo ni ukuvuga yagusabye amafaranga ukayamuhereza
yagusaba amafaranga ukayamuhereza, yariye amafaranga abantu bawe contact zawe akajyamo agatekaho imitwe. Hari n'ikindi cyaha tukunda kuvuga cyane tutavuzemo hano, wenda ubanze utubwire uko byose bihanishwa. Okay, icya kindi tujya tuvuga cy'ibihuha, gukwirakwiza ibihuha. Tukibona abantu benshi kuri WhatsApp umuntu akakubitaho ikintu nawe ukagifata utashishije ukahita ugiforwardinga undi ukagiforwardinga inzindi. Kiriya kiri ahantu cyane abantu benshi twikangurira cyane Abanyarwanda bakakwirinda gukwirakwiza ibihuha, tufata nk'ibihuha kuba wakwirakwiza ikintu udahagaze utazi ubonye gusa umuntu akakwereka kuko ukinyohereje nanjye forwardinga ahantu hose. Ni cya gihanwa n'amategeko kiri mu ngingo ya 29 mu tegeko rihana gukoresha ikoranabuhanga, ibyaha bikoresha ikoranabuhanga yahanishwa hagati y'imyaka 3 n'imyaka 5 n'ihazabu ya miliyoni y'Amanyarwanda. Niba kuri ibyaha bikomeye abantu benshi barabikora tutabitekerejeho kenshi, ikintu kikaza utazi nta cyaturutse mu gihugu cyaturutsemo ukakita kuri group ukagiforwardinga abandi kugira abantu bakagoza birinze. Hari n'ibindi tuvuga bya email nabyo birimo nabyo, gufata email ukajya muri email y'undi muntu ushaka kujya muri mudasobwa y'undi muntu utabifitiye uburenganzira, nacyo kiri mu mategeko mu gitabo cy'amategeko ahana ikoranabuhanga, nacyo ni hagati y'imyaka 5 hagati y'imyaka 5 n'imyaka 7 kujya muri mudasobwa utabifitiye uburenganzira. Kenshi bakunda kuvuga ngo ni hacking, kandi uvuga ngo umunyahakinze kujya muri mudasobwa, dufata mudasobwa nka computer gusa na telefone mudasobwa, none yagiye adafite uburenganzira agakoramo ikintu muri telefone yawe abakoze icyo cyaha cyo. Ni ukuvuga ngo yaba yabikoreye kuri telefone ariko byanyuze muri email. Na telefone natufata nka mudasobwa, tufata nk'uko telefone yawe ushobora kuyikoramo ibintu byose, ujya kuri email, ujya kuri Facebook, ibintu byose ubikora kuri telefone yawe, nawe ifatwa nka mudasobwa nayo bitandukanye. Uyu munsi rero ibyaha birahari, ni ibyaha bikorwa ariko nanone ibihano birahari bihambaye. Twabyumvishe kuva ku myaka 3 kugera kuri 5 yazabu y'amafaranga atari makeya. Uyu munsi ni iyihe nama wagira umunyarwanda y'uburyo yakoreshamo iri koranabuhanga rikamugirira akamaro aho kugira ngo ruri mu mungi? Reka tubyite. Urakoze cyane. Rero tugatangira tuvuze ko ikoranabuhanga ni ryiza cyane, radufasha, dufite communication, wandikira n'ababyeyi, wandikira n'inshuti n'abavandimwe ahantu bari ku isi hose, biradufasha mu buvuzi, biradufasha mu mihanda, biradufasha mu bintu byose. Ikoranabuhanga ni ryiza cyane, ariko turijyamo tujye twiga buri gihe ko ari n'abantu babibamo. Tudutekereze ko ari ryiza dufasha mu bintu byose, nabyo byiza harimo n'abantu babi cyane bafite imico, bafite ibitekerezo bibi, bafite imigambi mibi kuri ikoranabuhanga. Abo bantu niba bandi muvuga ngo bihakazi, hari abantu batekamutwe bose bayigiyemo. Icyo tubasaba buri gihe cyose ni ukwirinda nk'ukuntu usanzwe wirinda mu muhanda, nk'ukuntu usanzwe wirinda ahantu hose ukirinda. Tubabwiraga password, tukagira password zikomeye, umuntu ukwandika icyo utazi ukabanza kuzoza mbere, nimba n'umuntu uzi ukabanza koza mbere ko ikintu cyose ukora cy'amafaranga cyangwa ikindi kintu ugahamya ko ari we. Nimba utashaka kumara ku telefone ufite abandi babana cyangwa undi muvandimwe ashobora kumubwira hafi ukamubaza, tukamenya kwirinda gutyo. Nimba ari ikintu umuntu agusabye cyose ujye wirinda, utekereze kwanza mbere icyo gikorwa ugiye gukora, cyane iyo bije mu mafaranga. Kuko n'indi bavugaga 99% yaba bajya kuri ibi byaha bashaka indonyo, bashaka amafaranga, niyo mpamvu bajya muri ibi byaha. Ntabwo ari abantu baba bashaka, mvuze hano iwacu mu Rwanda n'ahandi ku isi, ariko tubifatira kimwe. 90% ni indonyo bashaka n'amafaranga bashaka. No mpamvu ugomba kwirinda cyane ikintu cy'amafaranga cyangwa icyo kugaragaza umubiri wawe cyangwa ikindi kintu. Nicyo tukangurira cyane Abanyarwanda, tukabasaba ko ugomba kwirinda n'izo password, mwakamenya ko ari password ikomeye kandi ifite imibare yose. Bitumye uravuze uti 90% baba bashaka indonke y'amafaranga, ariko bituma nibaza kuri iryo 10% risigaye ryo bibarizi indonke. Yes, mu 10% risigaye hari abashaka kwangiza gusa. Ashaka kujya kuri ku rubuga, tuvuge urugero urubuga
rwa BTN rwa BTN urakoze cyane akajyaho akavanaho amakuru yanyu yose akayasiba gusa ari ubugome ashaka ntacyo agamije nta nyungu ari nta nyungu afitemo akabisiba tuzi ko akase ngazira mu nakasiba ibintu byose akajya kuri urubuga rwanyu akasiba ibintu byanyu amakuru yose yarahari akajya kuri YouTube yanyu akasiba video mwari mufite zose turabibona cyane ari nko kwangiza gusa mwenda umuntu ashobora gutambuka ari akaterewe imodoka y'abandi ku muhanda urumva ni we hari yabikoze gusa ku bugome cyangwa ari izindi mpamvu afite yes niyo byo ni bike cyane kuruta ibyinshi baze kubona byo ariko nabyo mu Rwanda birahari byo kwangiza ese ubundi ku rwego mpuzamahanga badutanze ibi bintu by'ikoranabuhanga bateye imbere cyane icyaha cy'ubushukanyi n'ubwambuzi gikorewe ku ikoranabuhanga gifite yihenera gihagaze gute muri rusange cyangwa ni mu Rwanda gusa turimo tubyirukamo gusa oya hano hose ku isi irahari ibyaha kurutera ikoranabuhanga ryateye imbere ku isi yose mu bihugu byose ku isi ibintu birahari baravuga ku telefone bakubeshye ko bo baratelefona kuko muri assurance telefone n'ibiki birahari by'ubushukanyi n'ibindi tuvugaga byo kujya mu by'amafaranga nababwiraga byo kubwira ngo wifotore weza amafoto byo aho bahandi babigize no kundi rugero aho abantu babiyahura ari kese twagiye dusoma byakira mu binyamakuru byinshi mu Faransa aho abana mubona ko babikoze agera ahantu yumva ko agiye guseba ahantu hose ari ajya ko etaje yiyahura ananirwa kubyakira kuvuga ngo kuki bashaka gushaka kuri YouTube bashaka gushaka ahantu hose akiyahura birahari ahantu hose nta mupaka bifite bikorwa ahantu hose mu myaka uzasoma ahantu hose birahari ku isi yose niyo mpamvu mu bihugu byose bagiye bashiraho urwego rushinzwe kurwanya ibi byaha ko n'ibyaha bigenda bizamuka tukaba duhurira dufite ahantu duhurira twese n'ababishinzwe ku isi no muri Afurika n'ahandi tukaganira twashaka ibisubizo byo kurwanya ibi byaha ngira ngo umukunzi wa BTN TV urimo urabikurikira uburyo icyaha cyo kwambura ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya bukoreshejwe ikoranabuhanga ngira ngo urumva ko ari icyaha kimaze gufata indi ntera ihambaye igeze ku rundi rwego icyaha gituma ushobora kwamburwa umutungo ariko kandi tunabwiwe ko uretse umutungo hari nabo biviramo kuba babura ubuzima bwabo ananiwe kwakira ibyo yaboneye kuri iryo koranabuhanga uburyo yashutswemo bigatuma ananirwa kuba yabyakira bikamuviramo kuba yahitamo kwiyahura bikamubuza ubuzima ariko wenda ndagira ngo Shema akomeza dusobanurire iyo yatubwiye ko ari icyaha kimaze gufata indi ntera ariko ibyo ari byo byose nk'ubuyobozi buturebera umunsi ku wundi nabwo y'ikintu kirimo gifata indi ntera ari kibi nabwo hari ingamba buba bufite kugira ngo burusheho kugihasha icyo kintu kirimo kuzahaza abaturage b'ubwo buyobozi ese Shema ingamba noneho mufite nk'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha kugira ngo iki cyaha nigikomeze kukaza umurego nk'uko bimeze uyu munsi nizihe murakoze abakarusha gusaba gatoya ntabwo birarenga ingombe ntabwo biragira ahantu nkuba kubwiye kuva mu kwezi kwa mbere kugeza ubu ngubu urumva ko atari byinshi cyane ariko sinabike ntabwo ari nabike ariko ntabwo ari dushaka kuvuga ngo byarakitse wenda tubikosore tuvuge tugere ku rwego rwo kutagira icyaha na kimwe gikoreshwa twifuza natwe kutagira icyaha na kimwe gikoresha ikoranabuhanga yes birahari ariko ntabwo ari byinshi icyo bavuze nk'ubuyobozi bw'igihugu niyo mpamvu ubuyobozi bw'igihugu bwashyizeho uru rwego bwashyiraho ikigo gishinzwe iyo diviziyo ishinzwe kubirwanya iyo byaha kaduha ibikoresho kaduha amahugurwa gadutegura kugira ngo tubashe kurwanya n'ibyo byaha kugira ngo iyo koranabuhanga tugeraho iterambere tugeraho buri munsi hatazagira abandi babikoresha kugira ngo badusenye cyangwa bibe abaturarwanda n'abandi bantu ku isi niyo leta yashyizeho iyi diviziyo ishyiraho ubuyobozi duha amahugurwa iduha ibikoresho bigezweho ku isi kugira ngo tubashe gukumira ibi byaha tubikumire tunabirwanya n'ubu uzabifatirwamo ushyiraho n'amategeko arafasha kugira ngo n'umuntu ubifashijwe abashe guhamwa urumva ko leta yaduhaye
ibyo ishoboye byose kugira ngo tubikore ibisaba byose kugira ngo tubikore niyo mpamvu tugomba kubikora twabikora neza ariko dushobora kubikora twenyine tudafatanya n'abaturarwanda tudafatanya n'abaturage bacu kugira ngo bamenye nabo babashe kwirinda ntabwo tushobora kuza umuntu kuguhamagara akazaguhamagara guteka umuntu ariko ko nashaka kumubuza kuguhamagara ibyo ntabwo dushaka kumubuza umuntu wese azaguhamagara afite uburenganzira bwo guhamagara undi muntu nanjye mfite uburenganzira bwo guhamagara ufite uburenganzira ariko noneho byo umuntu uzavuga n'umuntu nimba wumva ko bitajyanye n'ibyo ushaka kumva ashaka gutekaho umutwe nibyo uzaturipote uwo muntu akurikirana kugira ngo noneho tugere ku cyaha bavugaga igihugu kitagira ababikora ibyo byaha igihugu kizira icyaha gikorewe ku ikoranabuhanga n'ibindi byaha byose atari ikoranabuhanga gusa wenda uyu munsi twahisemo ko turi kuri ikoranabuhanga yes ngira ngo inshuti bakozi ba BTN TV murimo murabikurikirana ibyaha by'ikoranabuhanga ni ibyaha birimo bikorwa cyane uyu munsi cyane cyane ko abanyarwanda uyu munsi abatunze telefone ari wo mubare munini kurusha abadafite telefone no kuvuga ngo izi telefone zacu dufite tuzikoreshe ntago batubujije guhamagara ntago batubujije kwitaba ariko kandi ngo dushiremo ubushishozi ibyo dukora byose ku ikoranabuhanga dushiremo ubushishozi nubwo batugiriye inama iyo bikozwe nitwe bikorerwa ingaruka za mbere nitwe zigeraho mbere yuko zigera ku bandi niba ari amafaranga bakwambuye ni wowe ubanza kujya mu gihombo kurusha uko ribu iri bujye mu gihombo rero ni byiza ko twirinda si telefone gusa wenda narifashe urugero rwa telefone zirahari internet abantu bakoresha computer gusa narifashe urugero rwa telefone kubera ko umubare munini w'abanyarwanda batunze telefone kandi twabonye ko ubu bushukanyi bwo kwambura hakoreshejwe ikoranabuhanga budasigaye yewe na telefone twanabonye ko ibyaha byinshi birimo gukorwa mu gihugu cyacu ku ikoranabuhanga haba hifashishijwe telefone gusa ngo hari icyizere ko iyo umaze kumenya ko washutswe wambuwe ukahita wihutira kubimenyesha inzego zibishinzwe hari icyizere ko ibyo wambuwe bigaruzwa ndetse n'uwagutetseho umutwe akaba yafatwa agahanwa agashyikirizwa ubutabera bukamukatira igihano kimukwiye kugira ngo iki cyaha kidakomeza kuzamuka kijya imbere nahanjye nahawe ukurikiye BTN n'uwundi wundi uri busangize ibyo ubonye hano kugira ngo turusheho kwirinda no gukumira icyaha gikorewe ku ikoranabuhanga wenda tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu ndabona n'amasaha asa mwarimo agera Shema wenda naba nakuniganya ijambo hari icyo wifuzaga kugeza ku baturarwanda muri rusange wakibagezaho murakoze cyane icyo nasaba gusaba abanyarwanda abaturarwanda kenshi batuvuga abanyarwanda kuko hari n'abandi batari abanyarwanda batuye mu Rwanda abaturarwanda tukabasaba nukomeza kwirinda nimba hari message ubonye munakubwiye ngo message yayo biwawe rwose ntuyimbure nimba message yayobye sinumva ko ugomba kuyinsaba ahubwo uba uyifite ukohereza ahandi ugomba kuyohereza nimba ari kuri Facebook ukamenya n'umuntu utazi murakubwira ngo yibeshe akakubwira rwose tubasaba kwirinda ntagomba kumusubiza umwihorere niba ngombwa uramubloke ko ibyaha bimwe kwinda bizamuka gutyo kuko umuntu akushuga gato gusa mutari kuvugisha umuntu wabateka mutwe akushuga gato ugasanga uragiye icyo tubasaba mbashimira cyane BTN ku mwanya mujya muduha yo kubasobanurira abaturarwanda rwose ndukwirinda cyane ukamenya ko kwikoranabuhanga ni ryiza uri arikoresha mu bintu byose ariko harimo abantu babi bashaka gukora ibintu bibi bafite imigambi mibi itandukanye utashobora no kumenya nawe ahubwo yaza kugiraho ingaruka wowe nukwirinda niyo byiza n'ibyangombwa bose tukaba tubasaba buri munsi tuzabasaba ubwo ikintu cyose udasobanukiwe wumva utarimo kumva neza ujye wegera urwego rwa RIB cyangwa urwego inzego zishinzwe umutekano ubasobanurire bazagufasha aho kugira ngo ufate decision ukora ikintu kiza kugiraho ingaruka nyuma ejo uzicuza hari ikindi kintu ushaka kubakangurira cyane tujya dukorana na RURA kureba nimero zitubaruyeho
dufite ikibazo gikomeye cyane kandi tuba tugiye gusanga bari abatekamutwe benshi bari abantu bose bakoresha ikoranabuhanga barimo kwiba bakoresha imyirondoro y'abandi bantu kandi nawe uraho utabizi. Niyo tubasaba umuntu wese akaba yafata nimero yanjye afata na muntu yawe akabaruzaho nimero, none nimero akoresha ubusekamutwe ndiko bibaza na muntu zacu tujya kuri mobile money bagusaba ngo utange nimero ujya abantu bazitakazisha muri bibira uri muri banki munacyara muri gare akabona nimero za akazandika ahantu yajyana akakubaruzaho simcard. Tukangurira tubwira n'aba agenti b'izi company bakora simcard babarura simcard ko ibyo bakora nabo ari icyaha kandi nabo tuzajya tubahana n'amategeko ko benshi turabafata bakatubwira ngo nababaza amategeko kandi amategeko arahari. Bari aba agenti babekera ku manda akabarura telefone akabarura simcard ku muntu atazi n'ingamuntu afite n'ingamuntu ko ni icyaha nta cyemezo giharagara ko ari we urimo kubikora. Nabo tumwe kubakangurira tubabwire ko ni icyaha, tumwe kuvugana n'inzego zibakuriye nazo zibimenye kuzajya bifatirwamo nta yindi twizabamo nta kindi azitwaza ko azahanishwa icyo. N'abandi none abaturage bose kujya kureba nimero zikubaruyeho izo utazi ukazivanaho zitakora bizadufasha cyane kurwanya icyaha cy'ikoranabuhanga kuko nicyo kibazo dufite kenshi kuko dushaka abantu basanga umuntu urahora umuturage utazi n'ikibazo cye hari kwinagamuntu yawe kandi irimo gukoresha ibyaha. Tubakanguriye cyane kujyayo bakazivanaho zitazi ukazibwa bakazisiba. Kandi nkakomeza gufata umwanya nshimira televiziyo yacu BTN, televiziyo nziza cyane dufasha cyane no gukangurira abaturage no kumenya ibyaha bihari. Habwirwa benshi hakumva beneyo. Urabyumvishe nawe muntu ucuruza cyangwa ukora sim swap kuri telefone kuri simcard za telefone, nawe ubwiwe ko ugomba kubikora ariko igihe cyose ukabikora umuntu yakweretse gihamya ko ari we nawe ukamenya ko ari we ugomba kubikorera. Rero kuba wabikora ukavuga ko utari ubizi ko amategeko abihanira, ibyo ngibyo ntago itegeko ribireba. Umunsi hazagira ikibazo kiba uretse ko atari nabyo tukwifurije, gusa ni byiza kwirinda, ariko umunsi bizaba wabigizemo uruhare nawe uzabiryozwa. Reka rero tugeze ku musozo w'ikiganiro u Rwanda rubereye. Ni byinshi tuganiriye ku cyaha kijyanye no kwambura ndetse no gushukana hakoreshejwe ikoranabuhanga. Byinshi cyane batweretse uburyo gikorwa, batubwiye ko mu Rwanda nubwo n'ibindi bihaboneka ariko akenshi uyu munsi ikiganje ari kirimo gukorerwa kuri telefone zacu zigendanwa hifashishije WhatsApp. Wenda n'abandi baguhamagara tujya tubibona kenshi, bakaguhamagara bakakubwira watsindiye amafaranga runaka kugira ngo yabone, ohereza iki ngiki kugira ngo tuyakohereze. Ibintu nk'ibyo ngibyo twumvishe n'ibihano birahari bihambaye, ihaza birahari, imyaka 3 kuva kuri 3 kugera kuri 5. Ntabwo ari imyaka wakwishimira kugenda ukaryama hariya muri gereza. Hari byinshi wakabaye ukorera igihugu, ukaba uteza imbere igihugu, nawe witeza imbere ndetse n'umuryango wawe. Uyu munsi iyo bakujyanye ugafungwa, hari byinshi biba bisubiye inyuma, uhereye ku muryango wawe, uhereye ku gihugu n'abandi bantu bagukikije wakagiriye akamaro. Tubyirinde rero, tubije kure kugira ngo twubake u Rwanda rubereye Abanyarwanda. Ikiganiro cyari u Rwanda rubereye, je wakibagezagaho ndi Abdul Taribu. Reka tumushimire Shema, wari umutumirwa wacu. Shema, murakoze Abdul, murakoze cyane. Karibu, kandi igihe cyose muzaba mufite ibintu bibereye Abanyarwanda ni karibu mu Rwanda rubereye. BTN nikibereyeho. Murakoze cyane Abdul, murakoze cyane. Murakoze. Sawa.